witwa wa Kansero niwe wa niwe wageze gutya arabitwikira ariko aravuga ati jewe nzarivuga ndu muntu w'umugabo ano mukinyi mwiza ariko ntakiriho twagenderaho imyaka imaze kwa 39 kandi buryo urengeje 39 turangije ni ya Pepe ubwo ni imyaka 88 biri mu bakinyi babiri nyuma yo gutsindwa we yavuze ko ngo ubundi mukinyi mwiza karire igomba gukora gato imyaka 25 na 33 32 ubundi karire ibindi aho ngaho ibindi ubutangira kwiyandura none warabura umwe ngagende nkwanduranye nkwanduranye abanya Portugal rero bo mama bavuga bati ushaka gusanga ibi bintu byabi bya Cancelo n'ibya wa mutoza bifite ishingiro koko Portugal yaba nziza itari kumwe na Cristiano Ronaldo bahita bibuka insinzi ya 5 kuri 2 batsinda ikipe y'u Gasuede. Ati cyo giye ko yaje masimbura ko Goncalo Ramos bitegwe ari yabitsinze ko yabanjemo. Ba Bruma nabande bose ari babitsinze. Ariko ya systeme y'umutoza utoza ikipe y'u Portugal nayo ikemanza jo nkiyibona nge. Martinez. Eh. Ire. Iburyo bakina kandi mugoro. Bane umwe babiri. Babiri umwe babiri. Harimo zari mwebyiri mwabantu mwe muri gusimbuka. Nyine bari bane umwe babiri umwe babiri. Ah yego. Babiri. Bo ni rimwe eshatu. Bakubiswa ibitego bibiri. Match irangiye Cristiano Ronaldo yarababaye cyane. Mujya mumubona yarakaye kuntamera. Gesta ko ruko zingana. Ariko benshi batuya ahubwo noneho mutoza nabibone ko muri Euro niyongera gukora gutya. Ya Portugal abantu benshi bari guha amahirwe bitazashoboka. Befa kare ari kontroye. Befa ndiko changabe. Agira kuri pitch. Robefa ati ifita mahirwe kurengeza n'izo gutwa igikombe cyahero. Ariko igihe abidafite Cristiano mu kibuga. Nimba ishaka gutwara rero, nishyire Cristiano ku ruhande. Anyway. Birasa naho bitangiye ngira ngo Cristiano datangiye no kugera harwana n'imyaka ye. Kuko mbona bigeze aho Ronaldo nk'umukini nagari ko ashora kuba tari mu kwibwiza ukuri uko nge mbibona ari guhatiriza ashora ko atari guhatiriza kundi ashora kuba kibeshye yuko we yari we mu myaka ishize Ronaldo wabayeho w'imyaka gwera kandi Ronaldo mwiza yatangiye ko ari muto gwera ku myaka gwera kuza aje mu Manchester United progress ni yatangiriye kurinda kugira ubundi Ronaldo yarangiriye neza Ronaldo wa nyuma yabaye muri Juventus undi Ronaldo nyuma ya Juventus ni wibibazo kubwiye Cancelo ariko gusa imyaka yawe rwose harimo Cristiano Ronaldo mwiza wabaye mu mateka y'umupira w'amaguru sinzi ko azongera kubona Cristiano Ronaldo umeze nk'uri sinazi ko mu mupira w'amaguru nimba biri na vuba bigomba ko atletico tuzabibona cyangwa abana bacu turimo tugera tuzabibona bizabonwa n'undi ngo tutabonye pere kugira ngo ngiye kuno kuno umuntu umeze nka Cristiano Ronaldo no kugira ngo Ben igihugu cya Portugal cyo ngiye kubyara Cristiano Ronaldo yego nabyo simbona ko biri hafa ngaho si vuba hano nibishono kuza muri ikintu kinyeje na cyacu kirangiye turimo birashoboka kuko Imana ni irema imigikagira ariko naho ngaha ntabwo mbona ko ari umukinnyi Portugal gikeneye mu kibuga nk'umukinnyi ariko iracyamukeneye muri squad n'imikino mike yo kubafasha ariko si umukinnyi wo kugenderaho uvuge ngo ni wa mukinnyi wa game changer umukino watunaniye yatwara umukino akawu uko yabikoraga ntabwo ari uko yabikoraga yarabikoze ariko z'imyaka myinshi Cristiano Ronaldo yatwaye Portugal imyaka 15 yiyihetse itamuhetse ari we wenyine nabakurikira none imbaraga zarashize ariko ntahanga ntabwo ari we rwose hari cyo mbona nge cyagorana kuri Cristiano Ronaldo kuri cyo wahereho cyo kuvuga ngo ashobora kuba ubwo atibwiza kuri cyangwa se avuga hari uburyo yitekerezamo ari nabyo mbona ko Cristiano Ronaldo na bango Portugal igize amahirwe cyangwa se uyu mutoza Roberto Martinez agize amahirwe Cristiano Ronaldo akavuga ati ndigendeye ndayisezeye ikipe y'igihugu ndayisezeye yaba ari umugisha yanatwitinga nuko umwe ntacyo nabaye atinyuka kwibwiza ukuri muvuga no gusezeye ikipe y'igihugu ndakubwiza ukuri oya cyangwa kwemera kondisiyo umutoza no kuzemera ariko niho nari ndimo ndagana Cristiano Ronaldo ni muntu ki wakwemera kwicara kuri bande tuje ariko nawe arabi nawe umuntu wagishije ukuri nk'umuntu arabibona ko ku myaka 39 arabizi neza icyo umubiri uvuze kubera igo ye kubera igo ye ntabyabona icyo kubera igo ye ntabya abona rwose niba mvura umutoza ugerageje kumushyira muri conditions zishobora kuba zafasha club Ole Gunnar Solskjaer yarabivuze ati twakinaga with ikipe dukora pressing aje duhindura imikinire ngombwa ko du pressing atumushyira uyo musaza Rangnick arabwa ati ariko jewe mbora no umukinyi wakenera kuri Manchester United katari umutitulere mu nama yatanze muri consultance yakoze yego atari kimenyimenye muguruzi n'umwataka yizo no kwabwiriza izina Benjamin Sisko atari ko Ronaldo akaguma aha kugira ngo ajye amwerekera mfite abakinnyi bose bakinaga bashaka guha umupira Cristiano Ronaldo gusa kurushwa bashaka kwishyira mwiza haza utari ufana
uwe tuvuga ati giye nkubwije ukuri we namo nta kuzibwiza Ten Hag si ntago tuzakorana ibikwera ABCD bibatera nibibazo of course ariko tension uze kuza kuri Ronaldo muri turimo turabona muri mu bura ariko nusubira inyuma muri Arnasri abatoza bamwe bagiye muri Arnasri haryaze wa mbere yaragiye Rudigarese n'undi yaraje wari wa gatatu Rudigarese nagize sasanze Rudigarese so yasanze batangira gushwanashwana ati urimo nanyinisha ubuje ntumva urimo nanyinisha ubuje ntumva Arnasri ntago ikeneye Rudigarese ngo ukeneye Cristiano Ronaldo Nomine national yaragiye wa national ntiyagiye kandi bari incuti cyagiye ari umusi yaragifite imbaraga zo gutanga bari babanye neza yaramufashaga rwose umusaza Santos amufasha gutwara hero ibintu byose barabikorana ariko imbaraga zano zimaze kurangira umutoza Muzeya warabibona nk'umuntu mukuru atangira kujya ashaka kumufata ibyemezo uburyo kudafatira kandi Ronaldo ntafatuga ibyemezo yarangiye agiye none anga Roberto Martinez we yaraje abankoma amashyi ati giye nzubakira ibyanjye kuri Cristiano Ronaldo nibyo batsinze imikino igera kuri 11 bakurikiranye n'imyaka y'ishuti ndetse n'iyaero na qualify n'imikino ya qualifier ana batop score abaero ariko uze kuza kuri bigatsindaga nibihe yego nibyo ari n'usanga asanzwe atsinda ariko nanga habigeze ku rwego rwa Ronaldo akwiye kuba ari umukinnyi wa ufasha abagenzi ufasha young generation gereranya n'izi matches ebyiri bakinnye ya Sweden bayitsinzemo ibitego bitanu n'abakinnyi batanu babitsinze sibyo ya Ukraine bayitsinzwe bibiri ku busa ya Slovenia pretty sibyo bivuze ngo hari uburyo ubona ko ni nacyo kintu nabonaga barimo bavuga abantu bo muri Portugal baba bati niba dushobora kuba tutari tumufite byari bihereye ku nkuru yuko nimero 7 mu ikipe y'igihugu aheruka kwambarwa n'undi muntu mbere ya 2007 baba bati niba tutari dufite Cristiano Ronaldo tugatsinda ibitego bitanu by'abantu batanu batandukanye atari kuvuga ngo ni umuntu umwe wenda waje wifatira ikipe kwa kundi hari anajya afata ikipe imwe akayitsinda bitanu oya n'abakinnyi batanu batandukanye baje yaba ari abavuye kuri kuri bench aba Bruma Samir yavugaga baje batsinda ibitego bikoreka collectivity yari iri muri ekipe kuri uwo mukino urumva noneho aje kuko bari bamuhaye ikiruhuko kuri uwo mukino wa mbere aje ekipe nirwa no kubona igitego kimwe baheruka kumara muri Slovenia umukino badatsinze igitego muri 2022 itini ibitego bibiri kubusa ibyo ngibyo nibyo byahise bihereza imbaraga ibyo yabi byo Rebef yavuze nakase ibyo Cancelo yavuze kwako twese turabizi nta nuwabihakana ko Cristiano Ronaldo rwose kuri piki cyagiye igiye yarari ku gasongiro ka kariyeri yari umukinnyi ubaza abandi bakurikiye ni ukuvuga ngo aha ngaha ku myaka ya 39 koko kuri ekipe ifite young generation imeze gutya yaba imbere yaba hagati yaba inyuma ikipe ifite ba Gonzalo Inacio ifite abitwa ba Anthony Silva ifite aba wa Parinya nubwo we yigiye imbere afite aba ba Neves donc muri buri departement ifitemo abakinnyi bigaragara ko bashobora gufasha ekipe indi myaka 7 10 iri imbere bamaze kwinjira muri ekipe nationale abataka barimo baratsinda ibitego binde so cyakabaye kubigiye kiza kuri Cristiano Ronaldo ubwe ku neza ya Portugal noneho kuko wenda iyo uvuga ngo arimo yarwa no kugira ngo ajyane ni squad mu gikombe cy'isi wenda noneho arebe ko yagitwara ubu mudara ubone ariko umudari wa Euro arawufite igikombe cya 2016 gukora management y'iyi squad Cristiano Ronaldo yicaye kuri benshi kuri uyu mutoza nka Roberto Martinez biri munsi ya 15 ku ijana atabikora cyo noneho rero iyo urebye mu kibuga ubona koko kuba ikubiswa ibitego bibiri bishingiye ku kuba Ronaldo atatanze ibyo yagombaga gutanga cyangwa none abantu baracyari bakavuga ngo niba ari mu kibuga akuriye kuba akora nka bya bibiri yego ni nacyo rega Oregon Sofia cyaje yavugaga avuga ati twageze aho equipe yose kini ishaka kumuha imipira n'atari ngombwa ko bazi ibintu byose yabikora naga ari impamvu yuko Ronaldo atakina neza kugira ngo ikipe ikine Ben ari iyo umukinnyi umwe kubera ko iri ni izina buri munya Portugal wese akwiye kuba yubaha uretse n'umunya Portugal n'umukinnyi wese w'umupira maguru n'umukunzi w'umupira maguru akwiye kuba yubaha kuko ni izina ryakoze ibintu bidasanzwe ni impamvu rero wabwira ngo byanga byakunda intare iyo niyo yapfuye abahigi ntabwo bapfa kwegera kuko yipfuye ireba noneho mpaka inkona zinda zirya kugira ngo izindi nyamaswa zibone uko iyo ntare yapfuye kuko ifire ipfuye ireba byo nawe yinjira mu ishyamba kandi yarapfuye Chris CR7 urwega ariho none ahangaha ntagarirwe yari ari umwaka ushize
abantu byumve neza naga ruvuga ko tumo tumutaramo tubona icyo ashobora gukora hari ibyo agishoboye none ahangaha ariko none ahangaha aho umupira ugeze hakenewe collectivity kurenza kwa keneye individual collective rigo ishoboka hehe naho buri umwe wese agira participation muri uwo mukino Ronaldo ntago agifite imbaraga zihagije tuzabona terura ibyuma no bagira ngo imbaraga zimaze terura ibyuma na television narabiterura kandi afite 5 yumve yuko imbaraga zihagije zo gukina umupira ari kuri abantu bamubona physically biratandukanye imbaraga z'umupira zitandukanye uko umuntu amubona physically nima mu gikono kabona nyine babwira ngo Kai Havertz ntatsindwa duel ariyo umubiri ukaba kugeza tsindwa duel abyo byose nicyo imbaraga z'umupira niho zihishira none anga hari muri collective ntabwo Cristiano Ronaldo agishobora gukuba gufasha Portugal cyangwa se n'ikipe yose muri collective 100% nkuwo yari mu myaka 10 kwanze ka dufata nkuwo yari mu myaka 35 kumanura iyi none anga birasaba yuko ekipe igomba gukora imushyira rimwe na rimwe hari naho ukibona ko Ronaldo ari gusko none dasagara ati bitoke bibaza ngo uyu ni Ronaldo nizo zamba abuze ubushobozi gusa nizo zambaraga z'umupira none angaye naje gushari rimwe kandi ari ukazi mwari mubonye ntabwo ari Ronaldo waje gushaka myaka 5 ishize ibyo biraza kuzabitsubiza ikipe inyuma natakaze imipira ibiri iraza kuba danger kuri ekipe kujya kuri ekipe bitarize zo kandi adafite imbaraga zo kuza kwafasha muri ekipe rasaho kandi kuri kucyo umuntu yakongeraho kuri donc kuri high expectations za ekipe kurenza uko umukini kuko icyo bisaba ikipe y'u Portugal Deo sarabivuze urebye abakirinyi ufite wayifata nk'umukandida n'urige n'abantu hagari tukwenyine n'abandi barayo n'uwo ni ekipe irebwaho gukora byinshi ku mugoroba rero batsinzwe n'ibyo bitego bibiri kubusa ava mu kibuga arakaye atishimye rwose ariko nyine benshi batoya nta mpamvu nimwe yo kurakara gutsindwa bibaho atari ko kandi none birasobanura yuko wa mugana imbaraga zawe zikwiriye kuba zitagisabwa gukora byinshi ndi kubona akwiye gufasha Martinez gutwara rero azibwiriza ibyo bintu abishoboye yamufashe akambwira ati ngiye twiturajyanye muri squad ariko aba bana bameze neza ndajya mbafasha binibi nibi iminota 10-20 yange uraza kuza kuyimpa byanze cyangwa se tujye gukiringa game kuko ashobora kuyimpa iminota ashobora gukiringira game rwose squatangira dukine dutya dukine dutya bakabaje inama yego akaza kuzagura ati aha ndabona nagufasha urikumva icyo kintu coach aha ndabona nagufasha bijya nyine imbaraga yiyumvamo agafasha Martinez ni generation ino generation ikeneye inama za Ronaldo abana ashobora kuza ngo se kuki murimo kuvuga kuri kiza rufite imyaka 39 Pepe afite 41 baze kuza kuri uburyo bw'imikinire ya Pepe nibyo bw'ikinira Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo ibirometro yakora yiruka nkaga byo Pepe akora mu kibuga ari umuntu witwa Mugisha Shafi udukurikiye utwandikiye ati mumbwire ninde wasimbura Cristiano Ronaldo mu ikipe y'igihugu apari ya collectivité collectivité ko niyo bakeneye kuruta ntabwo bakeneye umuntu nabisobanuye ntabwo bakeneye individuel bakeneye collectivité collectivité rero irashoboka kuko niyo amakipe yose ari gukinaho ariko siyo yonyine wagenderaho na individualité yagufasha individualité wifa yagufasha ariko nahangaha individualité gufasha muri byombi individuel yo of course muri collectivité oya rije mwiyumvikana gukora ibintu mwese muri groupe bikabananirira hamwe yego ariko hakamo umuntu ushobora kuza kabikora nawe ari muri ya collectivité ariko no hano bitandukanye nunakaza kuza kwati okay iyo cyukora difference kirageze niko bigenda ariko impamvu rega abantu babyumve Ronaldo umwanya kinaho numwanya abantu batazi kugoye ari kugoye usintu cyambere ugoreyeho muri collectivité kugira ngo ikareje ko collectivité goye kuri Cristiano Ronaldo collective itangira mbere na mbere mu gihe mudafite umupira niyo collective itangirira ni nayo ikenerwa kandi none ni ikenerwa cyane buriya iyo mufite umupira ni etape ya kabiri iyo mutagufite ni etape ya mbere nayo igoye igora ryari njye wendi Ronaldo ndu mwataka ndi kuri point twebwe nta mupira dufite umupira ufite kuri adversaire ngombe gukora imbaraga ngoramo gukoresha imbaraga zangi z'umurengera kugira ngo n'amadiversaire adatangira akina nkoresha inkora yacyo bitya pressing nyine yo gukina kugira ngo mfashe abandi kwire grupa neza no kwata kuri ya mupira kugira ngo tuwe ekipe nitumara kure ekipe rero ndongera kugashiza izindi imbaraga zo kongera kugira ngo tuwukine Ronaldo rero nagize imbaraga zose akizifite none none umwanya ari gukina ni umwanya ubasaba ko atangira ngo ari gutangira gukora high pressing ya high pressing Ronaldo ntabwo bizakuza nagikimwemerera ya myaka nagikimwemerera nimba unavuze ngo ashobora gufasha young generation
cyane cyane young players akabwira ati mugende mukine ndaza kuba hize ahimbaraga zangize gize paraporo yuko aho umukino ugeze byanamworera kurushaho guko yabasha gusoma match akamuna icyo giye gufasha abwira ati guys namaze kubona ikibazo dufite ndu mukinyi mukuru ndiri ko nawo nakora difference Samir ndabeshye nibwo buryo bwiza Ronaldo Portugal mukeneye ndabihuza n'igitekerezo cy'uwitwa ugira umurera wanditse ati ubanza ari kibazo kihariye mufitanye na Cristiano atukubera ko ufaransa butwaye no Olivier Giroud nagaho umutwaye ababeri bibisha ati ngo ufaransa butwaye no Olivier Giroud ati Croatia iracyatwawe na Luka Modric abana bashyi bataruke turimo kuvuga imyanya itandukanye abana byumirega na Pepe rufite 41 kandara muruta eh ikibazo kibaho akina umwanya nutize ikibazo Nawo bundi umuntu w'imyaka 40 yaba mu kibuga bitewe na ahwara. Ukindi cyakabiri Ronaldo urimo navuga Luka Modric 37. Ni murebe uburyo ikipe y'igihugu ikina ya Croatia. Eske Luka Modric a participa neza ryari. Pepe n'abahe rugero kuri Pepe. Pepe sarakira mu kipe y'igihugu. Yego 40. Nabwiye ngo ibirometero Cristiano kwiye kubakora kuri high press n'agaryo cyo Pepe akora. Ako kana ariko nakubwenge uvuze iki kintu cyumve. Arumvikana sa high pressing se byibura umuntu yayumvise. Abantu bari beza ngo kubera iki? Ikipe twa Chelsea wabonaga neza ko abandi bakina ibisiga byose bishoba ariko difference akaba ari Thiago Silva ku myaka 40 niho handi kumenya ngo ni ryari tugiye gukina tura pressa ryari ni bandi bajya gupressa barabikora bate ndabiko ngendaza guparticipe iki ninge usabwa high pressing ninge wa mbere usabwa high pressing ndayikora ryari nibyo hano rero ni wisabwa mbere niho bigoranira na cyagiye giye baba iyo ni giye bamukenera badafite umupira ariko ni giye babonye umupira uko Pepe yirukankana umupira naha ujyana naha ugeza nuwa uhanding over bitandukanye na Cristiano Ronaldo ushobora gufatira umupira hagati mu kibuga hagati asabwa kuwugeza kwizamu asabwa n'igitego none ejo ndi Fadi ni wari matubwira inkuru ya Thiago Silva muri Brazil muri gende wavuze ngo Thiago Silva arimo aradufuka suka ari umukinyi mubi ni umukinyi tubona ko twakifuje kugumana ariko kugeza ryari kageje imyaka 40 Nubwo akiderivaringa mu kibuga nubwo agitanga umusaruro yego tubibona ariko ko hari abandi bakinyi agiye gupfukirana bagakomereza nibyakunda kuri Cristiano Ronaldo rero abana ba Bernardo ariko babona cyari bigoye ni umuntu usharira yego so kuri Cristiano Ronaldo rwose nta kibazo ngiye abizi baranabizi Cristiano Ronaldo ndamufana ndaramukunda cyane nuko ngo ikiba gihari ikipe ya Portugal ntabwo izaguma na Cristiano Ronaldo everlasting ashobora gukina ishobora kureberwa muri ubwo buryo muri rusange ariko ku muntu we akiyumva mwibuke ko yageze bati yewe ni 24 ni ya higo akiyumva ariko kuwemo ni ikipe yari hayi niyo muri Abu Dhabi ikipe iraho ngaho isanzwe ikipe ikinisha abanyafrika yende ni ugurwa ku myaka 33 muri ndebera ku myaka 39 ariko ndiyumva nka 24 reka timu champions league muri Aziya Ronaldo wa wundi wa nyawe Bayern Munich yakukubitaga bitatu ayanze Arena Ronaldo akugira ati mubareke bazize Atletico Madrid yabatsinze 2-0 uri Wolfsburg yigize gutsinda Wolfsburg wenyine bitatu arabwira ati mwege mu gikuruhande yari Ronaldo wabwiraga Portugal ngo twakoze ko sa muri qualification ariko turakidukira imatch yo kuza kugira ngo turi gukina Euro World Cup Sweden ya Zlatan muyindekire ndakora difference Ronaldo ibyo nabikoze imyaka n'imyaka match Arsenal muri kimwe cy'akane cy'a Champions League 2008 murayibuka kimwe cy'akane ari nacyo Arsenal iheruka gukina yabwiye Ferguson ati ya Arsenal irekenye killing aho ni kera nyine urumva nawe urikumva igihe gishize yabwiraga ba n'igira kugira match agira akirumva na kari Cristiano ari Ronaldo bakoze bidasanzwe hagakiri wa wundi ntabwo akiri wawe none anga ikipe yo muri yo Dubai Dubai nawe wagiruka kina Ronaldo asezeraga Atletico Madrid Bayern Munich za Wolfsburg zane zose kugatuza ke yananiwe Ben gusezera ikipe yo muri Dubai kubera atakiri wa wundi kandi ibyo ngibyo yabikoraga mu minota yaravuga ngo iyi match twayirangije mfite ubushobozi bwo kwikiringa Ronaldo akayikiringa wenyine Ronaldo arimo arabona occasion netra akazihusha kubera iki na ubwe hari imbaraga nyinshi bimaze kumusaba cyane byo gukoresha harazi gukoresha atari ngombwa harazi gukoresha zikaba nyinshi zikamurenye n'ibyara umusaruro na ya occasion yoroshye kumutse kwitsinda bikamunanira ibyo ni nicyo kibito gukoresha imbaraga z'umubiri Ronaldo nonanga Portugal racyamukene ariko ntage mukene nk'umukinyi ngenderwaho urashimangira ibyo joke cyamukene ko ni mukene nk'umukinyi ngenderwaho so ngibyo mu mukino nkuriya gutsindwa n'ikipe y'igihugu ya Slovenia ikipe ntoya
kipira isanzwe. Ubuga mbere ubonye kwalifikasiyo mu zombaga ya Euro. Kipe ntoya. Imyaka yose imaze yo na Georgia. Yo na Georgia na Georgia. Georgia nibyo. Nibyo bihugu bigiye gukina bwa mbere mateka y'umupira w'amaguru wabo muri Euro. Ni kwa kuna mafuta ya muri kane. Birikane. Mhm. Turacyari muri kwa kwezi kwahariwe kuzirikana.